tugeze muri weekend. Impera z'iyi weekend ni uko gutwara ikinyabiziga umuntu yanywe atari byiza, ko biteza impanuka. Umuntu yagakwiye kubyirinda yakumva afite icyaka, agaparika akagenda akarisoma agatega indi. Muri weekend ziko habamo za activity nyinshi. Iyo hari za activity nk'izo cyane cyane nk'amakwe, kwishimisha, niba ufatishije gahunda yo kwishimisha, parika imodoka ukora ibyawe. Tugeze muri weekend, ndagira inama abatugana ko birinda gutwara abanyweye, bakabwira bagenzi babo bakaza bakabatwara, inshuti cyangwa abavandimwe, cyangwa se bagahamagaza taxi voiture, kuko bigira ingaruka zitandukanye iyo umuntu atwaye yanyweye. Dukangurira abakoresha umuhanda batwaye ibinyabiziga, iyo bamaze kwinezeza cyane cyane banyweye basomye ku bisindisha, tubakangurira ko bahamagara inshuti, bagahamagara mu miryango, waba uri umugabo ukaba wahamagara umugore ngo aze agutware, cyangwa se rimwe na rimwe hari ahantu bakunze guhurira bagasangira, haba hari abantu babatwara ubundi. Tubakangurira rero kwifashisha abo bantu, ndetse n'amabara yarabikanguriwe kugira ngo bashyireho abantu bakomeze banarebe igihe byaba ngombwa bahamagarire utwara ikinyabiziga umuntu wamutwara akamugeza mu rugo. Message rero cyangwa se ubutumwa twahereza abatwara ibinyabiziga ni uko bakwinezeza ariko bakibuka umutekano wo mu muhanda ko ari ingenzi, kandi ko umutekano wo mu muhanda uri mu biganza bya buri wese utwaye ikinyabiziga. Gerayo amahoro.